Hey my darlings, uyu munsi reka duteguranije ujye ukunda nko kwibona mu birori ukayibona mu makwe ukibaza se ibintu noneho baba babikoze bate turebane ukuntu babitegura kandi mu by'ukuri nta nubwo biba bikomeye aho ngaho nari ndi kumva how to test nok ariko reba uburyo isa neza iteguye neza niyo mpamvu rero ari ngombwa kugira uturahure mu rugo iyi ji nta nubwo ariyo mu birori gusa ushobora no kwitegura mu gihe wakoze ibirori mu rugo rwawe muri cya gihe kuri ba bantu badakunda amafanta ni ukuri bakayenga turebane hamwe imagine ko ari watermelon yonyine ni watermelon yonyine turi buze gukoresha ndaza gushyiramo blueberry ziri black kugira ngo bimaka design keza bimaka agashusho nyine kasa nk'aho ari keza so trying igikate gutya ntago nigeze nkenera kuyikoresha ari yose kubera ko mu by'ukuri ntago nari ndi kumwe n'abantu benshi ariko nshuti y'Imana ushobora kuza kuyikoresha hari ukuntu ufite abashyitsi si ngombwa ko buri gihe ubakiriza fanta cyangwa ubakiriza n'amajuice yo mu bikarito cyangwa iki n'iki anyway ni na byiza kuri ekonomi yawe watermelon ntihenda gerageza ugira uturahure nakoze mbikubwira ugira uturahure mu rugo always bizagufasha hanyuma izi mashini uri kubona hano uziko naje kubona ko naho ngaho muba muzifite ahantu mu mujyi hari ndabizi hari amashopu agiye atandukanye bazicuruza hari iyo bita Impanga business group njya nzibonamo bazamamaza uzagende izi mashini uzazisangamo ushobora no kuba utayifite ntabwo ari ngombwa ko ufite imashini bakundwa ushobora kuba utayifite warangiza ugakoresha blender ukaza gukoresha akayungirizo none idi ibintu biri extra ahangaha tuba dukeneye bya bintu byiza ariko bitanaduhenze sibyo so nkurikira hano tugiye kuyibrandinga iraza kudufasha kuyihingurura anyway nk'uko umuntu nanone ku bantu bazifite yes we ntago nakibagirwa kukubwira ko sometime hari ukuntu ujya ureba kuri makatalogi ngewe hari ukuntu nibeshya najya nko kwifunga nkayifunga nafunze umufuniko iyo ngiyo ntago rero bikunda ntago iyo wafunze umufuniko bigira ntago yaka binsaba ko mbanza gufunga umufuniko narangiza nkayifunga neza ikabona kwaka so ntibizagucangera ari uwa mbere nkurikiro yo kuntu ngiye kwikata nibisanzwe nko gukata meloni ubu ni ubundi buryo ushabamo kurya watermelon atari ngombwa ngo uyifate mu ntoki reba ukuntu kuriya ukuntu umuntu aba yifashe mu ntoki hari abantu amazi ajya nko ku myenda ugasanga birakwanduje uri ahantu runaka byaguteye ikibazo yenda uhise usa nabi ariko mu by'ukuri bizagufasha kandi biba ari ibintu byiza biri class so let us flow reka dukurikire turebe uko biri buze kuduha result yacu anyway ndagusaba nkwinginga mu gihe turi gukora ino ji ihangana unyihere subscribe tujye tureba utuntu twinshi dutandukanye iyi juice niyo dukoze next video tuzakora n'utundi tuntu tugiye dutandukanye ariko tudufasha mu buzima bwacu kuba twaba dufite utuntu twiza dusa neza ariko na bya bintu bibe bisa neza nyihera rero subscribe ujye ubasha kunkurikira urebe ibi bintu nta birenze biri extra ubirebe nurangiza tujye dufatikanya tuzamurane ukunguku ubonye niba ubikunze uze kubimera undi mugenzi wawe nawe nabikunda arabimera undi mugenzi wanjye nshimira cyane hari abantu benshi my goodness I'm really appreciate for your supporting your everything muri supporting mukanyereka ko turi kumwe inshuti zanjye za kera ndabasomye ndabasuhuje hari abantu b'amashuti banjye bankoreye subscribe bari gusharinga hari n'abandi mwatangiye kunkunda mutanzi mukomeze munyikundire ibintu hano mfite ni byiza gusa nibihenze kandi bifite agashusho gasa neza bizaba bigenda bigufasha
muri bwa buzima bwacu bwa buri munsi. So aho ngaho rero narindi kugerageza gukatamo nshaka gace naza gukoresha ku kirahure cyanjye. So nukuri mu byukuri hari ibintu tubona tukabibona ngo ngo bina ni byo mu bukwe, ngo bina ni byo mu bride shower, ngo ni byo mu birori, ngo reka ngo mu rugo ntago tubikeneye. Kandi uzareba uko nazanze n'utwana dutoya dukunda utuntu dusa neza. Trying uyu munsi ni wari ufite izuba, hari ahantu hari hashyushye, mu nzu murashyushye, ufite watermelon, korino ji uyiservinga abantu bawe. Niba nta juice wari ufite mu rugo uyibaservinge, si gusa watermelon